isengesho ry'umunsi, isengesho ry'ubuhanuzi. Uri kumwe na profete Ndahimana Claude nk'uko bisanzwe buri gitondo ku gicaniro cy'ubuhanuzi. Mpawe ubutumwa bukomeye guhanura ku buzima bwawe uyu munsi wa none. Ndagira ngo witegure dusenge. Uyu munsi rero turi ku itariki 28 z'ukwezi kwa gatanu 2024. Haleluya. Kuri uyu munsi rero kuwa kabiri nibwo mpawe mesaje ikomeye cyane ku buzima bwawe tugiye gusengeramo, ivuga ngo Imana ibonetse ivanaho icyago cyawe. Haleluya. Turasoma ijambo ry'Imana muri Danieli bice bitatu umurongo wa 25. Ijambo ravuga ngo arababwira ati, dore ndareba abantu bane babohowe bagenda hagati kandi ntacyo babaye, ariko ishusho y'uwa kane irasa n'iy'umwana w'Imana. Haleluya, haleluya. Ifoto ya kane cyangwa se uwa kane ameze nk'umwana w'intama w'Imana. Uyu ni umwami wari wategetse ko Sadraka na Meshake na Abednego bajugunywa mu itanura ry'umuriro ugurumana. Wari wenyegejwe inshuro zirindwi kugira ngo bapfiremo, ariko ngo abona abagabo barimo batembera mu muriro ntacyo babaye. Uwaguteje icyago azakubona uri mutembera nta kibazo wagize. Waguteje ikintu kibi azakubona ntacyo cyagutwaye, ngo abona ntacyo babaye. Noneho ngo aravuga ngo ntacyo babaye kandi barimo baratembera, kandi ndabona ari bane, nari nashyizemo batatu, ariko uwa kane arasa n'umwana w'Imana. Imana irabonetse kuko umuriro wari kukwica utakikwishe. Ikibazo wari ugifite ntabwo kiri bukurangize, intambara wari ufite ntabwo ziri bugushobore. Uwa kane arabonetse, ndimo ndumva uwa kane aboneka, ndimo ndumva uwa kane yitamurura, ndimo ndumva uwa kane agusanganira muri uyu mwanya. Ntabwo umuriro uri mucamo uri bukwice, imigozi bari babashyize ku maboko n'amaguru bavaho batangira gutembera. Aho wari ugiye kurangirira niho Imana ibonekeye. Icyago cyari bukwice nicyo Imana ivanyeho, abantu bakabona ko ari imbaraga z'Imana. Hari igihe abantu bavuga ngo izi ni imbaraga zima, ni ubushobozi bw'Uwiteka. Ndimo mvuga iri jambo ko ntumwe n'Uwiteka. Nagiye kubona mbona marayika wakoraga abantu ku maso, ndangije ndabwirwa ngo Uwiteka agukoze ku maso kandi akweretse ibintu bikomeye mu buzima bwawe. Haleluya. Ugiye kubona ubwiza bw'Imana, ugiye kurira amarira atari ay'agahinda, ugiye kurira amarira atari ay'amaganya, ugiye kurira amarira y'ibyishimo, kuko ibyari bukurangize ntacyo biri bugutware. Ndagusengera ubutsinzi, ndagusengera ubuhamya, imbaraga zima zirushaho kuza ku buzima bwawe mu izina rikomeye rya Yesu Kristo. Uyu wa kabiri ukubereye w'ubutsinzi. Imana y'amahoro iguhe umugisha. Reka mvuge ngo Imana ibonetse ivanaho icyago cyawe. Bazavuga ngo ni Imana koko. Imana y'amahoro iguhe umugisha, ugire umunsi mwiza, kandi Imana iguhe umugisha. Reka mvuge ngo bye bye.